What's up, my people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda, and it's International Cinema Service and Program of Punisher. Ndavuga fata ku mavuta ndetse n'abandi bantu batari bakwemera ariko the bell indirimbo yawe bita ni forever mu masaha atandatu rimaze gufunga ibihumbi 200 kuri YouTube sha urarenze ariko tubyihorere gatoya ubundi Pamela ni iki wamubwiye je te jure ndagukunda okay ni sawa ariko ntuzamere Adamwood Platinum Music for Windra Yavana Uko Ashaka Yabirahiriye kandi no mu murenge arabivuze ibyo ngibyo ni sawa ngaho ugira ikintu ubwira umutambukanyi wawe Pamela iyo duhuje imboni mpita ndemba neza umwana yagutwaye umutima cyangwa yarakuruza ariko ndavuga ngukunda wari mugize ngumvutse he ariko tu indirimbo ya Niringabo bita mutware kumwe na Busu Melody uwo nguwo ni umutoma umuhaye sha ndabona n'ubundi mu rukundo ufite amagambo arenze urarenze ngaho mubwire akandi Ruzarira habe namba Ndabona ibyanyu birenze urukundo rwanyu na warwivangamo ahubwo uzabyare hungu na koga reka mbareke nigende Hola my people mwakoze kuri ino video challenge indirimbo nziza cyane bita ni forever ya The Ben ari kumwe na Pamela umutambukanye so mujye kuri YouTube channel ya The Ben umusore mumutwikire urebe ino ndirimbo irimo irazamuka bya tanya uhite mugaruka kuri Kabera series ikintu cya mbere like comment share byose birakenewe kandi guys ikindi kinatibagirwa remember to subscribe mugane sako turemere kuri kano kose kagezweho kuri Kabera series challenge za mbere iri gusa mbere ni kuri Kabera series so guys rero ni indirimbo nziza cyane ya The Ben ari kumwe na Pamela ni y'ubukwe remera twiga amakuru nakagaruka turi kumwe ciao